nkaza bitewe n'uko nyine nari mumenyereye kandi nanone abana bari barimo bari benshi rero nkabona uko ngenda nagiye negera imbere bigenda bituma nkomera. Kugeza ubu urebye igihe umaze ukinyonga igare, icyifuzo cyawe ni iki? Intego zawe urifuza kuba iki? Ni ukugera imbere cyane, hakenewe akari nkatsinda. Urifuza kuzakina ikipe y'igihugu? Yego. Uraza gukurikira kugira ngo uzajye mu ikipe y'igihugu ukomeye, tuza abakinnyi benshi bakomeye. Ubu ku rwego rwiza urakora iki? Ni ukugerageza nyine, n'uriya mwana watsinze kubera ko uno munsi namubonye agerageza ubutaha azamutsinda.